Jewe Niyozima Jean Claude maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagahato ko wowe Murekatete Imakire mbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko Murekatete Imakire maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagahato ko wowe Niyozima Jean Claude mbere umugabo tukazabana uko twabyemeje cyangwa n'akabe ka buri wese ariko ushobora kuba mudahuje n'uduce umwe ari uwa hano undi ari uwa handi nabyo muzasangamo itandukaniro sinzi ibyo mwize ariko ushobora gusanga ibyo Niyozima yize bitandukanye n'ibyo Murekatete yize ibyo byose rero iyo byamaze guhura ku bantu bafite uburenganzira bungana ubuyobozi bw'umuryango bwo gutanga ibitekerezo no gufata ibyemezo niho haziramo kubahana no kwihanganirana birashoboka ko ubwo mugiye gutangira kubana hari amahame ya Niyozima Murekatete azasanga mubangamiye cyangwa ya Murekatete azabangamira Niyozima mu ntangiriro ni ukuganira bihagije ndabizi buriya mwabisanzwe munaganira ariko noneho bigomba kwiyongera inshuro nyinshi kubera yuko umugiye gusangira ubuzima bw'ibyiza n'ingorane ugomba kuganira ariko kwihanganirana muri ibyo byose muri iryo tandukaniro riri hagati y'abantu baje gushyingiranwa mu ntekereza ko mbabaje ngo muzabana kugeza ryari mushaka kumbwira ngo kugeza dupfuye nibyo ndatekereza ko ari cyo gisubizo mushaka kumva cyangwa nabasubirije kugeza yego ariko murabizi ko hari n'abajya batandukana Yesu atagarutse cyangwa ntanabapfuye kanizere ko mumeze neza nizere kandi ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe nuko turakomeye turashima nyagasani ni Baraka TV nk'ibisanzwe ngira ngo ku mashusho yacu muri kuri ko turi ku murenge wa Muhazi ni mu karere ka Rwamagana kuri screen nanone murabona ko turi kumwe na Pastor Claude mura kumubona katambuka uno munsi ni tariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu hagiye kuba ubukwe cyangwa se mariage civil ni Claude agiye gusezerana mu murenge ngira ngo ni ibintu byiza cyane muri kubona ko hari abantu benshi yagaragiye n'abantu benshi batandukanye reka tubahe ikaze reka twinjirane nabo mu murenge tuze kureba n'ibikunda turagana nabo ariko nanone n'ibitanakunda nta kibazo tuzaganira nabo ubundi butaha kamwibutse ko Claude ni umupasteri mwamenye cyane kuri social media yakoze divorce mu mwaka 2014 nibwo yakoze divorce kugeza ubwo ngubwo kuva ubwo ngubwo kugeza ubwo ngubwo yaratarongera gushaka twabaraga tumubaza ariko umunsi n'uyu nguyu ngira ngo nimwibanga rikomeye cyane ariko icyo tubereyeho ni ukubageza aho abandi batagera yes keep on touch guma kuri Baraka TV ngira ngo umuhango n'ibirori byose turaza kureba uko bimeze uko byakabaye ngira ngo n'ibindi bintu uko bizagenda bikurikiraho tuzagenda tubabwira reka mbashimire mwese mudahima kudukurikira abanyamuryango ba Baraka TV nawe ugiye kuba umunyamuryango wa Baraka TV nonangaha kibona ibi birori cyangwa se kino kiganiro reka tugushimire uri umuntu w'ingenzi uri umuntu w'agaciro kuri twebwe Imana iguhe umugisha mwinshi cyane thank you.
nyuma yo kuburana duhuriye muri icyumba cy'inama mu murenge wa Muhazi akarere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba ku batahamenyereye duhujwe n'amasezerano yo gushyingiranwa hagati ya Niyonzima Jean Claude na Murekatete Imakile mwahaguruka ngendukire murebe abo ni bo navugaga Niyonzima Jean Claude na Murekatete Imakile ya kane kwezi kwa gatatu uwe kureba icyo itegamba n'itegeko rigenga umutungo w'abashyingiranywe abantu namwe mugiye gushyingiranwa n'itegeko rigenga umutungo mu biganiro tugiye kugirana muri uyu muhango tukaba twishyuye imbaraga uburenganzira mu yeni abantu bari mu kiganiro cy'ingira amaro kugira umuryango hagati y'umugabo umwe n'umugore umwe ariko hari impamvu ngo burenze bakuze bagiye kwinjira mu itegeko rimaze gutegeka ikindi kugira ngo wenda tubuze gukenera kubaza abo muryango wa Murekatete Imakile itegamo n'ingingo y'ijambo 67 y'itegeko rigenga abantu b'umuryango ikijyanye n'imihango yo mu muryango ibanziriza ishyingirwa mu butegetsi umuryango mu muco wacu turabizi ko hari imihango y'ubukwe ikorerwa mu muryango kandi ikaba ikimenyetso cy'uko nta nzitizi ziba ziri mu gushyingiranwa hagati y'umusore n'umukobwa bifuza gushyingiranwa iyo umusore yarambagiye umukobwa agashima ngo ni mwebwe niho mvuga igihe kiragera bikava hagati yabo bombi bikajya mu miryango agatangira ya mihango baterembo bikurikiraho gusaba birimo gutanga inkwano mu gihe zihari hakaba kwemererwa umugeni n'ibindi byose kugeza iby'umuryango wifuza byose bikozwe ibyo na byo rero bikorwa mbere y'uko gushyingiranwa mu butegetsi nk'uko mwaje uyu munsi bikorwa ndagira ngo numve umuntu mukuru mubaherekeje Murekatete Imakile ko yatubwira nimba ibyo nari mvuze namwe iwanyu mwarabikoze cyangwa mwarabikoreye ingingo y'ijambo 44 y'itegeko rigenga abantu b'umuryango iteganya ko iyo habayemo ubusabe bw'abifuza gushyingiranwa ubusabe bwabo butangazwa mu gihe cy'iminsi nibura 20 niko byagenze kuri mwebwe yabaga umwanya mwiza ibyumweru 3 kugira ngo biba bihagije ari ibintu bizwi n'abantu bose Niyonzima Jean Claude na Murekatete Imakile baramutse bashyingiranywe byaba binyuranyije n'amategeko uyu mwanya rero ni umwanya umunsi udasanzwe kuri Niyonzima Jean Claude na Murekatete Imakile ndetse no ku miryango mukomokamo
numunsi muri buze guhindura irangamimerere mu gitabo kirimo abaturage n'irangamimerere ryabo buri wese afite uko yitwaga ariko uyu munsi muraza guhindura irangamimerere muri twe abubakanye bivuze ko amasezerano mugiye gukora atangira kubahirizwa uyu munsi kuko ni nabwo muri buze kuyashyiraho umukono uyu munsi hari ibyo mutangira kubahiriza biri mu mategeko buri wese arabisoma ariko ndagira ngo dufate umwanya tugirane ikiganiro kitari buze kurambirana twibukiranye ko uyu munsi Niyonzima Jean Claude na Murekatete Immaculée batangira kwitwa umugabo n'umugore bivuze iki bivuze ko mutangira kuba mu muryango umwe mugiye gutura ahantu mu rugo rumwe sinzi ahariho ariko aho mushaka hose ni uburenganzira bwanyu ariko muraba muri mu rugo rumwe guhera uyu munsi sangire inshingano z'umuryango n'uburenganzira mu muryango kandi mugire amategeko n'amahame mugendera kubw'inyungu z'umuryango kubw'inyungu zanyu n'inyungu z'igihugu kuko kubaho neza k'umuryango ni inyungu z'igihugu ikintu cya mbere mwumva muri bwumvikaneho kandi mutegetswe nuko uyu muryango mugiye gushinga murawunganyamo uburenganzira n'inshingano uburenganzira bungana n'inshingano zingana iyo ugiye mu buzima bwo hanze y'icyo cyumba umwe bamwita cyangwa cyane cyane amadini umutware ngo ni umugabo undi bakagira uko bamwita ariko hano twe turavuga ngo ni inshingano zingana ni uburenganzira bungana ikindi ni uko mugiye gushinga umuryango ukurikije amategeko y'u Rwanda dufite ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye muri uburinganire n'ubwuzuzanye biratujyana ku nshingano z'ubuyobozi bw'umuryango umugabo n'umugore nibo bayobozi b'umuryango Niyonzima Jean Claude ntabwo ushobora kwiharira ubuyobozi bw'uyu muryango ntabwo ubyemerewe Murekatete nawe ntushobora kwiharira ubuyobozi bw'umuryango ubuyobozi bw'umuryango buri mu biganza bya mwembi mufite uburenganzira bungana bwo gufata ibyemezo no gutekereza uyu muryango no kujya inama mu gihe kandi guhura ku nshingano zitandukanye nabivuze umuryango ufatwa nk'ishingiro ry'imbaga y'abanyarwanda nk'umuzi kamere imbaga y'abanyarwanda niyo mpamvu ubuyobozi leta ishishikajwe no kugira imiryango itekanye kandi itera imbere yose ijana ku ijana nicyo cyifuza nubwo hazamo inzitizi mbogamizi ku miryango imwe n'imwe ariko icyifuzo kandi ari nacyo cyerekezo ni uko imiryango iba ari imiryango itekanye kandi itera imbere rero izo nshingano zo guharanira ko mugira umuryango utekanye umuryango wa Niyonzima na Murekatete umuryango utera imbere kandi nimwe muzawuteza imbere kuko ni uwanyu kandi nimwe mufite inshingano abo muri kumwe nabo bafitiye imiryango yabo nabo bafite izindi nshingano mufite kandi inshingano yo kurera neza umwe mu ntego z'abashyingiranwa wenda si ijana ku ijana ariko ahanini usanga
arukororoka kugira abana umunsi nk'uyu rero twibutsa abifuza gushyingiranwa ko tubifuriza kubyara ariko tukabibutsa ko bafite inshingano zikomeye zo kurera neza kugira ngo abana bakomokaho bazabe abakozi beza b'igihugu mu gihe cyabo kandi murabizi ko kuba umukozi mwiza w'igihugu hari icyo bisaba ntabwo ari ibintu byikora n'igihingwa n'itungo bifuza ko rizatanga umusaruro ryitabwaho byo murabizi umuntu rero ni akarusho bisaba kumwitaho kuzuza neza inshingano mufiteho ukamugenera ukamuha ibyagenewe bimufasha mu buzima bwe ubushobozi bwawe tukabibutsa ko abana b'abanyarwanda muzabyara mukwiye mugomba kubatoza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda nimubatoza kandi mukaba bankore neza bandebereho nta kabuza bazaba abakozi beza b'igihugu n'isi muri rusange kugira ngo ibi byose rero muhuriyeho bizakunde ni uko urukundo n'ubufatanye mufite mu ntangiriro no kubahana no guhana agaciro bikomeze uyu munsi ku itariki ya gatatu mugiye kubana birazwi ko Niyonzima na Murekatete uyu munsi bashyingiranwe ariko ntabwo muzi igihe muzamaranira ubundi amategeko yacu murabizi ntabwo aya masezerano yo gushyingiranwa tuvuga ngo afite igihe atangiriye n'igihe azasoreza oya ni amasezerano akorwa umugabo n'umugore bakabana ubundi bakaba bazatandukanywa n'urupfu ariko murabizi ko gushyingiranwa nk'uko nyine ari amasezerano aba akwiye kubahirizwa hari ibikubiyemo ibyo mwaganiriye mwebwe ubwanyu si byo Niyonzima hari ibyo waganiriye na Murekatete wifuza ko bizabaranga mu muryango wanyu na Murekatete ku rundi ruhande ubwo nawe afite ibyo yakubwiye ariko uretse n'ibyo mwaganiriye ubwo nawe hari ibyo witegereza nubwo yaba atavuze ukamenya ikimubangamira ukamenya ikimushimisha Murekatete nawe ndatekereza ko ari uko ibyo rero ni ukubyubaha icyifuzo cy'umuntu kitabangamiye ubuzima bw'umuryango ni byiza kucyubaha guhera uyu munsi tugarutse kuri bwa bubasha munganya ku muryango Niyonzima wari usanzwe ufite uko upanga umwanya wawe kuri bukoresha umunsi kuva mu gitondo kugeza amasaha yose uko wifuza kuyakoresha na Murekatete ni uko muri uwo mwanya wose hari ibyemezo wafataga bimwe bigatanga umusaruro ibindi ibyo wakoragamo bikanga siko byari bimeze se uyu munsi rero guhera uyu munsi ntabwo imikoreshereze y'igihe n'ibyo ukora ubwo nabyo bigomba kugenda ibyakundaga n'ibyangaga nta ngaruka byakugeragaho kubera ko ntawe baba babangamiye ko ntawe ari uhari ariko Niyonzima ntabwo urabibona ko hari umuntu waje Murekatete nawe ngo wakiriye umuntu ugomba kwinjira muri byose bivuze ko Niyonzima na Murekatete guhera uyu munsi ntabwo bemerewe ndavuga buri wese ku giti cye ntawemerewe ku giti cye kongera kugira ibyo batekereza
agashaka uko abishyira mu bikorwa bitaturutse ku nama cyangwa ku mwanzuro w'inama mwagiye watekereje ariko mbere yo gushyira mu bikorwa ugomba kwegera uwo mwashakanye kuko ni Niyonzima na Gatete ukamugezaho icyo watekereje akakora inama mukajya impaka buri wese akatanga ingingo ze akanazisobanura kugeza mwemeranijwe yuko ari cyo kibereye umuryango kandi kiri mu nyungu za mwembi ni muri ya miyoborere mwembi mufitemo ububasha ku buryo bungana uyu munsi mugiye kubana Zehe yavuze ngo uretse no ku gisanira cya karindwi ngo nta na kimwe gihari bivuze ko mutandukanye icyo bivuze bivuze ko Niyonzima na Gatete muratandukanye cyangwa bikunze muratandukanye kubera ko ntimuvukana nta sano mugirana buri wese afite umuryango we n'amahame yawo n'uburere bwawo uko bimeze ubwo iby'iwanyu bishobora kuba bitandukanye n'iby'iwawe umwe ni umugabo undi ni umugore akenshi ushobora gusanga ibyo umugabo yifuza kubera ko ari umugabo biba bitandukanye n'uko umugore yumva byagenda biratandukanye sinzi buri wese aho intara ya buri wese cyangwa n'akarere ka buri wese ariko ushobora kuba mudahuje n'uduce umwe ari uwa hano undi ari uwa handi nabyo muzasangamo itandukaniro sinzi ibyo mwize ariko ushobora gusanga ibyo Niyonzima yize bitandukanye n'ibyo Murekatete yize ibyo byose rero iyo byamaze guhura ku bantu bafite uburenganzira bungana ubuyobozi bw'umuryango bwo gutanga ibitekerezo no gufata ibyemezo niho haziramo kubahana no kwihanganirana birashoboka ko ubwo mugiye gutangira kubana hari amahame ya Niyonzima Murekatete azasanga mubangamiye cyangwa ya Murekatete azabangamira Niyonzima mu ntangiriro ni ukuganira bihagije ndabizi buriya mwari musanzwe munaganira ariko noneho bigomba kwiyongera inshuro nyinshi kubera yuko umugiye gusangira ubuzima bw'ibyiza n'ingorane ugomba kuganira ariko kwihanganirana muri ibyo byose muri iryo tandukaniro riri hagati y'abantu baje gushyingiranwa mu iterambere ntekereza ko mbabaje ngo muzabana kugeza ryari mushaka kumbwira ngo kugeza dupfuye nibyo ndatekereza ko ari cyo gisubizo mushaka kumva cyangwa nabasubirije nabasubirije kugeza yesu yagarutse cyane apfuye yego ariko murabizi ko hari n'abajya batandukana yesu atagarutse cyangwa ntabwo bapfuye murabizi bagatandukana mbere ya yesu kwaza na mbere y'urupfu hari uko biba byagenze ntabwo ari byo nshaka gutindaho ahubwo ndashaka kubabwira yuko ibyo mugomba kwirinda kubera ko hari n'abashyingiranywe muri kovide cya gihe tucyakira abantu 10, 15 ubu batangiye kutubwira ko byanze ariko biteganywa n'itegeko nta gitangaza kirimo ingingo ya 218 y'itegeko rigenga abantu n'umuryango iteganya impamvu zishobora gutuma amasezerano aseswa ni byiza yuko mubana neza nk'uko mwabiganiriye nk'uko n'itegeko ribategeka kubw'inyungu zanyu
ariko ari giye byanga tegeko rikemera ko hashobamo kuba amasesa amasezerano kugira ngo ubuzima ukomeze ariko ntabwo umuntu abyuka mu gitondo watandukane n'undi ejo hari umudamu wampamagara ambwira ati ndashaka gutandukana n'umugabo ndavuga ntibirenewe cyane ariko ntabwo bitekereza gusa ngo bibe agomba kuba hari impamvu zifite ishingiro zimubwiye arambwira ati nta ndimwe irimo ndambwira ntabwo ibyifuzo byawe nta shingiro bifite ndagira ngo mbibutse ibyo mugomba kwirinda muri umuryango wanyu kugira ngo bitazaba impamvu yo kuba mwasesa amasezerano impamvu ya mbere ni ubusambanyi ingingo y'ijana na mirongo itandatu na gatandatu y'itegeko rigenga abantu n'umuryango iteganya ko ugushyingiranwa kwemewe ari gukorewe mu butegetsi bwa leta hagati y'umugabo umwe n'umugore umwe ko kwemewe kandi ku bushake ubwo rero ku ruhande iyo haturutse undi mugore cyangwa ku ruhande hagaturuka undi mugore ubwo undi mugabo ubwo byabaye ubusambanyi iyi ni impamvu ishobora gutuma uwakorewe icyaha mu bashyingiranywe agana urukiko agasaba yuko amasezerano yo gushyingiranwa aseswa kandi urukiko byashoboka ko rwafata icyo cyemezo muzabyirinde ikindi cyo kwirinda ni uguta urugo umunsi muratangira kubana ahantu ntazi ariko mu rugo rumwe mu buzima bumwe guta urugo ni impamvu ishobora gutuma amasezerano aseswa n'urukiko mu gihe byasabwe n'uwahemukiwe n'uwakorewe icyaha hashize nibura amezi 12 ariko n'umunsi umwe ntabwo bikwiriye atazagira uvuga ngo amezi 12 yari ataragira nta y'urugo n'umunsi umwe ntabwo bikwiriye ariko gusesa amasezerano gusa ikindi cyo kwirinda ni ukwirinda gusigana mu guhahira urugo uyu muryango kimwe n'indi yose ishingwa mu buryo bukurikije amategeko igomba kubaho neza kandi ikabeshwaho n'imbaraga n'uruhare rw'umugabo n'umugore ku buryo bungana kudahahira urugo rero ni icyaha kuko iyo mwashyingiranwe nabyo bishobora gutuma haba gusesa amasezerano bisabwe n'uwahemukiwe muzabyirinde guhoza ku gihe cy'uwo mwashyingiranwe guhoza ku gihe cy'uwo mwashyingiranwe murabizi nta muntu uza gushyingiranwa adakuze nk'uko twabivuze adaherekejwe bivuga yuko aba ari umuntu ufite agaciro mu muryango we no mu gihugu n'imbere y'imana ni bibi rero umugore cyangwa umugabo ageze mu rugo agateshwa agaciro akabuzwa amahoro n'umutekano mu gihugu kirimo umutekano ariko akayabuzwa mu rugo n'uwo bashakanye kandi barasezeranye kubana mu rukundo no mu bufatanye n'ibindi byiza byose biyemeje ko bizabaranga guhoza ku gihe cy'uwo mwashyingiranwe ntabwo byemewe iyo adashobora kubyihanganira ashobora gusaba yuko urukiko rumutandukanye n'uwo bashyingiranwe ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'irindi hohoterwa ry'ubwoko ubwo ari bwose ni ukubyirinda ikindi ni ukwirinda impamvu iyo ari yo yose y'amakimbirane ashobora gutuma mugeraho munanirwa gukemura ikibazo cyavutse hagati yanyu mugahitamo kutabana ku bushake bwanyu bibaho ko abantu bagirana amakimbirane bakanirwa kuyakemura bakanirwa no gufashwa kuyakemura bagahitamo ko bahana umwanya umwe akajya mu kagari ko hepfo undi akajya mu ko haruguru bakabana gutyo
bagahitamo kutabana ku bushake bwawe. Iyo hashize igihe kingana nibura n'imyaka ibiri baba muri ubwo buzima budafite igisobanuro ku bashyingiranywe, udashoboye gukomeza kuba muri ibyo ashobora gusaba ko urukiko rugatandukana. Ikindi ni mu gihe abantu bashobora gushyingiranwa babiri kuko nibo bashyingiranwa ariko ntibagiye kubana muri wa muryango, kandi nta mpamvu zifite ishingiro zibateye kutajya kubana mu muryango umwe mu rugo rumwe, nyuma y'amezi 12 ubangamiwe nawe ashobora. Ikindi tubibutsa ni ubunyangamugayo. Ubunyangamugayo kwirinda ibyaha ariko cyane cyane ibyaha bisebeje. Urabizi ko ntawifuza kwitirirwa umuntu mubi mu buzima. Umugore igihe cyose ashimishwa no kumva bavuga ko afite umugabo w'ubunyangamugayo, sibyo? Umugabo agahora ashimishwa no kumva abwirwa ko afite umugore w'ubunyangamugayo. Umubyeyi nawe yishimira kumva abana ari uko, abana bakishimira kumva umubyeyi ari uko. Hagati y'abashakanye rero mu bunyangamugayo ubikomeze hagati yanyu ariko no mu buzima busanzwe, kugira ngo atazagira ukora icyaha agahamwa ibihano bikwiriye icyaha gisebeje, bikageraho bashakanye ashobora kwicuza impamvu yafashe icyemezo nk'icyo agiye gufata uyu munsi. Kuko iyo ushakanye n'umuntu ushakabara nkarwa icyo gihe uramwihakana, n'uwakubaza icyo mupfana ushobora kuvuga uti ntabwo muzi. Ibi byose rero ni impamvu zishobora gutuma habamo kumwe yifuza ko amasezerano aseswa. Uzabyirinde. Icyo bivuze ni uko abantu bashyingiranywe biyemeje gushinga urugo bibasaba kugira disipurine mu rwego rwo hejuru y'abandi, wenda badasabwa mu buryo bukurikira amategeko abashyingiranywe bagomba kugira disipurine. Kubaha uwo mwashakanye, kubaha ibyo mwavuganye, kubaha umuryango mwashinze. Reka tukomeze tuvuge ku kintu kijyanye n'imicungire y'umutungo w'umuryango, kuko namwe uyu munsi mwaje gushinga umuryango. Mufite inshingano nyinshi zo kurera, zo guteza umuryango imbere n'ibindi byinshi bibareba nk'umuryango nyine. Umutungo ni kimwe mu bikoresho bidafasha kuzuza izo nshingano, ariko umutungo ucunzwe neza, kandi ucunzwe neza, itegeko rigenga imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe, impano n'izungura, itegeko nimero 27 2016 ryo ku wa 8 z'ukwa 7 2016 rishya, ntabwo ari rimaze igihe kinini. Mu ngingo yaryo ya 4 mwabonye umwanya wo kubiganirizwa, munahitamo uburyo muzacunga umutungo wanyu, wenda turi buze gukenera kumva kugira ngo n'abandi bose babyumve. Riteganya uburyo bw'imicungire y'umutungo, mwabiguye mu kanya mwanahisemo ivangamutungo rusange, gucunga umutungo hamwe, uwa mbere y'ishyingirwa n'uwa nyuma y'ishyingirwa, ibyimukanwa n'ibitimukanwa, ibikomoka ku mpano n'ibikomoka ku izungura, byose mugacungira hamwe. Kandi gufata icyemezo kuri uwo mutungo bigakorwa ku bwumvikane bwa mwembi ba nyir'umutungo. Iyo ni ivangamutungo rusange. Ikindi ni ivangamutungo w'umuhahano.
nuko birumvikana ni ikinyarwanda cyumvikana no kugira uburenganzira bungana ku mutungo mwahanye ubwo byo buri wese yishakiye mbere y'ishyingirwa mbere y'itariki ya gatatu z'ukwa gatandatu umwaka wa 2023 ibyo bikaba biri mu burenganzira bwo gucungwa na nyirawo ushatse hakabamo n'ivanguramutungo risesuye kwiyemeza ko wese imitungo ye ayicunga n'imyenda ashobora gufata ariye ariko buri wese mu mitungo afite igakoreshwa mu nyungu z'umuryango ntabwo ikoreshwa mu zindi nyungu nubwo bimeze bityo ntekereza ko mwahisemo muri ubu buryo uko ari butatu nibyo ndagira ngo ikiganiro tugihinira aha ngaha namwe mbagarukeho kugira ngo muhindure irangamimerere kuko ntabwo rirahinduka ingingo y'ijambo umurindwi na karindwi y'itegeko rigenga abantu n'umuryango iteganya ko mu gihe abifuza gushyingiranwa bujuje ibisabwa byose kugira ngo bashyingiranwe bakaba bemeye by'amategeko abategeka abashyingiranwe bakaba bafite ubwo bushake baturutse ho bombi babirahirira ruhame bakabikora indahiro ku bushake hanyuma bagashyira n'umukono ku nyandiko y'ishyingirwa ibyo bimaze gukorwa mwabaye umugabo n'umugore hanyuma mukinjira mu buzima bw'umuryango ndagira rero ngo mbasabe muhagurukane muze hano yewe Niyonzima Jean Claude maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranwe nemeye nta gahato ko wowe Murekatete Imakire mbera umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya